Bimaze kuba karandi imiborogo y'abatakira ubuyobozi kubera ihohoterwa n'akarengane bakorerwa bisa n'ibitakigira gikurikiranwa. Ukudahana no guhishirana usanga byaramize ubutabera butakira inzego byo byabaye gucurangira abahetsi. Buriyongera ubuhamya bw'abashyirwa ku ngoyi ngo bakingirwe COVID-19 ba gitifu daso n'abasirikare bazana inkingo bitwaje imbunda n'ibiboko. Abakozi barirukanwe, abaturage ntibacyakirwa mu nzego za leta kubera batarakingirwa. Nyamara muri bya bihe by'inzara no gusenyerwa ndetse n'imitingito y'ibirunga, ubwo butabazi nta buciye iryera biravuze ubuhuha yicara ubuzo ribera mu biro bya RIB muri kasho za polisi ndetse no muri gereza. Tujye tuzirikana umubabaro w'abacu bafungirwa ikuzimu mu mwijima, mu mwanda, bakubitwa, bimwe aho kwisukurira, batinyagambura, bacunaguzwa, batemerewe gusurwa, kabone n'iyo baba batarahamwa n'ibyaha. Nta mucungagereza uraryozwa uko bukomeye. Naho Inteko Ishinga Amategeko yo ijwi ryayo rya buri urengero mu birebana no kugenzura ibikorwa bya guverinoma bihohotera abaturage. Iriyongera cyane imibare y'abiheba, ababaho mu gahinda, abiyahura, abicwa ndetse n'abahahamuwe n'ubutegetsi gito. Kutita ku musonga w'undi byarenze inkombe. Kuki twakora mu bantu ku isi ngo babaho bishimye? Imirimbanyo, imiryango yigenga n'amashyaka atavuga rumwe na leta badutumye mu myigaragambyo. Hazaba ari kuwa gatanu ku itariki ya 18 Gashyantare guhera saa sita n'igice z'amanywa ku isaha ya Kigali. Hazaba ari saa tanu n'igice z'amanywa ku itariki ya Paris, isaha ya Paris na Bruxelles. Imbere y'inyubako za leta mu Rwanda n'imbere y'icyicaro cy'uhagarariye umuryango w'ubumwe bw'Uburayi mu bihugu dutuyemo. Tuzamagana ingoyi ya leta ya FPR ndetse n'abayitera inkunga. Tuzongera dusaba ifungurwa ry'intwari zacu zizira ibitekerezo byazo. Aho harimo abayidamange Karasira, Rusesabagina Hashid, Kayumba Nsengimana, Cyuma Dieudonne Mushayidi, Segikubo Sankara, Niyitegeka, ahaburirwa irengero nka babahati ndetse n'abandi. Tuzakomeza gusaba iperereza mpuzamahanga ku iyicwa ry'intwari yacu Kizito Mihigo. Niba utuye mu Bufaransa, mu Bwongereza, mu Bubiligi, Luxembourg, mu Buholandi, mu Budage, mwaza mwese tugahurira Bruxelles kuwa gatanu ku itariki ya 18 Gashyantare saa tanu n'igice ku rubuga rwa Home Point Robert Schuman, imbere y'icyicaro cy'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Impinduka ni iyacu, reka tuyiharanire, duhangare akarengane aho kubaho ku ngoyi n'ipfunwe dupfukamye. Tuzatsinda. Radio umwe uyu munsi turi kuwa kabiri itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ni 2022, tukaba twinjiye muri studio za radio umwe nk'uko bisanzwe, tukaba turi kumwe n'umutumirwa ariwe Eric Yamane. Eric Yamane, wasuhuza abakunzi ba radio umwe, ugasuhuza
n'abanyarwanda bose muri rusange. Urakoze cyane François Mutuyemungu kubwo ubutumire wabashije kuma, kandi ndagushimira mbikuye ku mutima. Shimira n'abari ku buhanga bw'ibyuma kuri radio umwe, kandi ngira ngo nifurize amahoro n'umugisha abanyarwanda bose aho bari mu mpera z'isi bitandukanye, kandi mbifuriza n'icyumweru turimo ari icyumweru cya Saint Valentin. Ndasabira amahoro y'Imana. Murakoze. Murakoze Eric Amane. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, uyu munsi twinjiye muri studio tuje kusesengura cyangwa kuvuga ku ngingo urebye zerekeranye n'akarere aho turi buze kuba tureba ibijyanye n'umutekano, haba mu Rwanda haba no mu karere dutuyemo, cyane cyane ko tugumya kubona ko nyuma y'ijambo rya Paul Kagame yavugiye mu nteko ishinga amategeko, abantu bagumeje kutabivugaho rumwe, cyane cyane nk'abakongomani bakaba barazamuje ijwi ryabo bavuga bati ibi bintu Kagame yashaka kongera gusubizamo igihugu cyacu ni ibiki. Bakaba tubinabizi neza ko rwose barimo gutegura imyigaragambyo izabera umugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ububiligi, bikaba bigaragara ko rwose ari ikintu akongomani cyabakoze ku mutima, aho Kagame yavuze ko kujya muri Congo niba babibemeye batabibemerera ngo umurongo utukura ngo iyo wa murongo utukura ngo warenzwe, we ngo akora igikwiye ba mu burenganzira cyangwa batabumuha. Ariko tukaba tubizi yuko ari mu rwego rwo kugumya kugira ngo arebe uburyo yajya guteza umutekano muke mu gihugu cya Congo, ubundi akomeze ubusahuzi bwiwe yigwizaho imitungo. Ariko ibyo byose bikaba bihitana ubuzima bw'abakongomani n'abanyarwanda memo bose baba bajyanye mu izo ntambara, ntawabyirengagiza. Eric, iki kibazo cy'umutekano muke gikomeje kutavugwaho rumwe, cyane cyane aho Kagame yavuze ko azinjira mu gihugu cya Congo nta muntu abisabiye uburenganzira, ukibaza ahantu yaba avana ubwo budahangarwa bwo kuba yahagarara hariya akifata ku gahanga, akifatira ku gahanga abaturanye akavuga ati mubyemera mutabyemera njyewe nzaza. Ukivugaho iki cyangwa wagisesenguraho wagikora wewe gusesenguza ibuhe ko tubona ko ari ikibazo gishobora kuba cyateza kizateza umutekano muke mu karere, cyane cyane ko tubizi ko nk'uko bisanzwe igihe cyose Kagame yagiye yinjira muri Congo byagiye bisiga byoretse imbaga z'abaturage, ugasanga bigira n'ingaruka mu karere. Eric, urabibona gute ko iki kintu gikomeje kuraza ishinga baba bakongomani yewe n'abanyarwanda batishimiye ziriya ntambara zaho tuna hatu za Kagame? Urakoze cyane muvandimwe ku bw'ijambo unshubije. Muri make ari kimwe nk'abanyarwanda tugomba kumenya cyangwa se nk'abakongomani tugomba kumenya, nkoresha ijambo ngo Kagame ni umwishongozi, Kagame ni umwirasi, Kagame ni umuntu ufata ikiremwa muntu nk'iki sinzi ukuntu nk'inyamaswa igomba kubaho ihigwa, cyangwa se nk'inyamaswa igomba kubaho ihiga. Namuhesha mu majambo ni ukuba umuhungu perezida ahagarara mu ruhame, iba kuko ari wowe wabivuze cyangwa baba yabivugiwe, akavuga ngo ndi tayari nditeguye kuba na shuri intambara mu gihugu runaka. Uri nk'umuntu ushyira mu bwenge kugiye ukicara ukatekereza ati uyu muntu abivuze abikuye ku mutima, abivuze ahubutse, abivuze kuko hari ikindi kintu kindagambiriye kugira ngo agere ukagishaka, igisubizo kikaza no kuvuga ngo ni umuntu we wakunyunguze. Kureba kunyunguzi abantu benshi twarebye mu rwego rwa histoire, umuntu wese uriya kunyunguzi ntabwo yumva ikimwe muntu icyo gishatse kuvuga, ntabwo yumva ikimwe muntu agaciro gifite,
kuko igihe cyose abayumva ko we icyo yifuje agomba kukigeraho, icyo ashaka agomba kukibona. Kagame kuba avuga ko agombwa gushora intambara abana b'abanyarwanda muri Congo, si ukuvuga ko agiye guharanira inyungu z'abanyarwanda. Ibyo abanyarwanda bagiye bicara babizi, nta nyungu zabo bagiye guharanira, ni inyungu ze ku giti cye abaharanira, inyungu za famiye ye, yewe n'inyungu za bamwe mu gatsiko abo bafatanyije ibyaha. Kubw'iyo mpamvu akaba buri kimwe cyose cyamusaba kujya kumenekesha amaraso y'abana b'abanyarwanda, kuko n'ubundi yishongora akashaka kwereka abakongomani ko abarusha urugamba cyangwa se abarusha ibikoresho. Ariko tujye twibuka ko abakongomani nabo bubu sibo ba kera, kandi abakongomani mu gihe Kagame mu kurasa imbwa zigasohokamo amasasu, ntekereza ko abakongomani zitavamo amabuye ngo ngo nizi kubita ku munyarwanda wenda ziramukomeza ntabwo zimwica. Ubwo ibyo nashaka kwerekana mu yindi sura ko abana b'abanyarwanda baba bajya kumena amaraso cyangwa se bakamenwa ayabo kubw'inyungu z'umuntu runaka. Kuko ntekereza ko uri perezida ushyira mu gaciro ntabwo waba ugiye guhagarara imbere y'abadepite cyangwa abaminisitiri ubereke ko uri tayari kugirira igihugu runaka cy'abaturanyi nabi. Akariho njya nsubira inyuma nkabwira abanyarwanda cyangwa abandi bose bumva ubumwe bw'ikinyarwanda kuvuga ngo kuva Kagame yafata ubutegetsi, ibihugu by'abaturanyi byo muri Eastern Africa bibanye gute? Bahere ku myaka amaze ku butegetsi yayifatiye, basubire no ku myaka ya nyuma ku bandi baperezida babayeho, bagereranye bajya bageze gushyira ku munzani bamenye ngo niwe muperezida wari uboneye kuba yaguma ku butegetsi, cyangwa se niwe muperezida wari uboneye kuba ahubwo yashyirwa nk'umukato. Iyo mvuze mukato muri make ni ukumushyira ahagombwa kuba ari, ahagombwa kuba ari ni ahandi, ni mageragere cyangwa se gereza kuko zifite uburinzi bukomeye. Kuko iyo turebye uburyo Kagame ateyemo amagambo asohora, ntabwo ari amagambo wavuga ko akwiye n'umuntu w'umuyobozi none deja ari perezida. Kuko ntekereza ko niyo yaba ari nyumba kumi cyangwa umukuru w'umudugudu, amagambo Kagame asohora umukuru w'umudugudu yasohoye aho yafungirwa nta n'uwahabona. Niyo mpamvu ati nkaba bandi bavuga ngo uyakuza adakubitwa, niyo mpamvu cyangwa se ntiyigeze yigishwa umuco, ntiyigeze aba muri sosiyete ifite ubumuntu. Sosiyete imwereka ko umuntu ari umuntu, kandi umuntu afite akamaro, kandi umuntu afite uburenganzira bwo kubaho akaba hashaka akavuga icyo ashaka. Iyo sosiyete cyangwa se abo yabanye nabo ntibigeze babimwereka. Ntekereza ko ubuzima yahisemo cyangwa se yibereyemo ni ubuzima bwamutoje kubaho nk'inyamaswa ihora yiteguye kumira utundi tunyamaswa duto, cyangwa se uhora witeguye kunyaga ibitari ibye, cyangwa se uhora witeguye guhungeta umuntu uwo ari we wese abona ko yifitiye amahoro. Uyu ari umuntu ufite amaraso ahora ashyushye, abona ko iba witurije akumva ko agomba kuguteza akaduruvayo kugira ngo udatekana. Ni uko nk'uko Kagame ateye. Ariyo mpamvu Eric ukiri aho ngaho hari ikintu ukomeje kuvuga ibintu ariko bintera kwibaza. Ukeka ko intambara Kagame yarwanye muri za 1978 akazirwana kugeza muri za 2003 aho ngaho zo muri Congo ziya ntambara zombi ebyiri, kiko Kagame uyu munsi wa none yakongera kuzirwana nk'uko? Kuko turibuka ko ikirya gihe yazirwanaga afite backup y'igihugu cya Uganda, aka kanya ahubwo na igihugu cya Uganda bazaba barimo gusekuraniramo hariya. Urakeka ko za ngamba yarwanye hariya aka kanya aho zarwana noneho
mu gihe n'igihugu cya Uganda bazaba arimo besanura baturana hasi ibintu wabibona gute nge sinzi nibaza niba intambara keka ko yarwanye kirya gihe uyu munsi ariko bwoko bw'intambara zarwana cyane ko wahoze amutera ingabo mu bitugu bazaba bahanganye hariya muri Kongo Eric ya hari ikintu tugomba kuyatumenya ari nabyo natangiye mvuga n'itangira kuvuga navuze ngo Kagame yarwanye muri Kongo cyane abona wenda kwabarusha ubushobozi sinikeza ko yari anamufite kubarusha ahubwo nuko yari afite nk'uko bivuze backup yari afite abaterankunga benshi bari bamugaragiye cyangwa se bamuhagaye support ubu ntabwo ariko bimeze ntekereza ko ntabwo twifuza ko cyangwa se duhora dushaka ubutabera buboneye cyangwa se duhora twifuza demokarasi nubwo tuzi ko Kagame kujya n'abana b'abanyarwanda muri Kongo bari abavandimwe bacu abari inshuti zacu amwe bari abafamiliye bacu iyo bagiye bakagwayo tuba tubuze amaboko y'igihugu tuba tubuze bene wacu abanyarwanda nkatwe niyo mpamvu namba nka zatutazifuza ariko ku rundi ruhare ku rundi ruhande nk'umuntu wigize inakoreka cyangwa kumva ko ari nk'akamana ko muri Eastern Africa kujya muri Congo bakamukubitirayo byanasaba ngombwa Imana ikadufasha bakamusanga no mu Rwanda bakamukubitirayo bakamushyira ngombwa kuba ari twebwe twumva ko byabaye nk'igisubizo cyiza nk'abantu nk'abanyarwanda tujyanuwe n'agatsiko ino myaka yose kandi ibi mbivugiye hano kuri radio ubu nabyo bigomba kubaho nabyo bigomba gusohora Kagame uwo yarimo gukina uriya mukino akina ajyanga amazi niya yandi ya mbere ntamenye ko ingoma zahinduye imirisho kuko we igihe cyose ahora ari muri past atajya kureba muri present cyangwa se muri future niyo mpamvu kuri bwaribwa kwe ubwo kumusubiza muri Congo azasubira no ko biri ariko azakura imbwa yiruka ibyo yakoreye muri Congo mu myaka za 97 ntekereza ko ubu ngubu n'ukandagira muri Congo azari nko kwitera umusumari mu kirenge ibyo byo yicara bizi ariko Eric muri Congo asanzweyo bavuga ko ashobora kuba afite yo hagati y'16 na 10 bamurindira biriya bihombe byose birirwa basahuramo ahubwo nkeka ko Kagame ihungabana afite ari uko avuga ati Congo iramuze itunganye abagande barimo gukora imihanda n'iki bagatuma hagaruka umutekano yaba bihombeyemo kubera ko yazabura cyangwa akaruzinga biriya birombe by'amabuye y'agaciro birirwa bacukuramo basahura batwara mu Rwanda inkeka ko ikibazo ahubwo afite we avuga ati Congo itekanye ntabwo naba ngishoboye kwiba no gusahura Congo n'ibyo byose tuba kuyaturebaho kuko biba binagaragara muri make strategie abafite ntekereza ko bimwe yamenye nyine kujya gufata iby'ubuntu cyangwa se kumena amaraso y'abakongomani uzi ko abakongomani dufitanye amasano akomeye cyane tutagomba kwirengagiza atekereza ko ariko bigombwa guhoraho ariko burya yenja rimwe na rimwe reka wenda njye nkoresha ijambo ry'Imana cyane kuko ariyo rishobora kubigira neza iyo umuntu yagize nka Goliyati Imana igerageza gushyiraho undi uza nka Dawidi kugira ngo agabanye umuvuduko turabona umuvuduko Kagame yagize kuva muri za 94, 95, 96, 97 ntekereza ko Imana bigeze igihe cyo kuba yakoresha Dawidi kugira ngo agere ahagarukira Goliyati atagera ahagarukira ubwo rero akaba ari igihe nyacyo cyo kuba Kagame yasubira muri Congo kugira ngo Imana noneho imuhe icyo yakagombye kuba agomba guhembwa bitewe n'igihe amaze
akora ibibi byinshi yahungeta bahungeta yicawe yica afunga bafunga ye wajya no kunyaga imitungo itariye ya ayinyaga abakongomani n'abanyarwanda bose hamwe ariko igihe kikaba kigeze nkabanzi ko igihe kigeze ko Imana isa nkaho imaze kumuva imbere imaze kusa nkaho imuha imushya mu maboko yagombwa kumwigisha isomo cyangwa se kumwika ku kwishyira hejuru kwe kugeze aho kugarukira ubwo rero nkaba nagusubiza ijambo kugira ngo ukomeze murakoze Eric murakoze cyane nagira ngo twongere turebe ku bijyanye n'ifungwa rya bamwe mu mpirimbanyi muri bara bose bavugiraga rubanda tukaba twibukiranya ko umwaka ushize idamange bamufashe bamufunze tukaba tuzi ko nawe ari umuntu wakunze kwerekana amarangamutima yiwe ku bijyanye n'uburyo abanyarwanda barimo bafatwa muri cya gihe cya COVID ubwo bicishwaga inzara kandi bagafungirwa muri guma mu rugo imiryango myinshi idafite icyo kurya hakaba rero muri iki cyumweru hateganyijwe n'imyigaragambyo yo gushyigikira idamange ariko idamange akaba ari izina rihagarariye cyangwa irepresenta bariya ziriya mfungwa zose zafashwe mu inkubiri y'imyaka ibiri ya COVID aho abantu nka bacyuma abantu nka bateoneste abantu nka bakarasira abo bose ari abantu bagiye bafungwa bazizwa kubera ko bafashe umwanya bakavugira cyangwa bagatabariza rubanda kubera kaga barimo banyuramo none Eric ibi bintu bivugaho iki ubutwari bw'aba bantu dore ko tuzabita ko ari intwari kubera ko ari abantu bagiye batinyuka kuvuga iby'abandi badatinyuka kuvugira muri kiriya gihugu ariko tukaba tuvuga ngo uko bizagenda kose tuzavuga ngo impirimbanyi ntabwo zipfa ntabwo zifunga n'ibyo ariko ibitekerezo byabo bavugiye rubanda ntaho bijya bijya wabivugaho iki kubijyanye n'iri fungwa n'ubu butwari bw'aba bantu cyane cyane ko harimo hategurwa imyigaragambyo mu gihugu cy'Ububiligi aho hazaba harimo habera inama ihuza ibihugu bya Afurika n'iby'Iburayi hakaba rero hazakorwa imyigaragambyo yiswe yo gushyigikira idamange na bagenzi be bose bafunze bazira ibitekerezo byabo byo kuvugira rubanda Eric iki kintu bakivugaho iki ko umuntu idamange nawe ari umuntu w'intwari ya urakoze kubwo kunsubiza ijambo muri make wenda ntacyo nari navuga kuri indamange reka mange nshimire buri umwe wese wagize uruhare ubwo kuorganiza uno munsi w'itariki umunsi itariki ya 18 ndimo kumva ari kuwa gatanu iba ntibeshye akaba ari umunsi wo kugira ngo twibuke intwari zacu yumvuze intwari zacu abantu benshi bagira ngo umuntu abarwa kuba intwari ari uko yavuye mu buzima siko biri intwari niyigaragaza ikagaragaza ibyikora cyangwa ibyo yakorera abanyarwanda cyangwa se umuntu wari wese akiriho indamange nkuko watangiye ubisobanura ahagarariye abantu muri rusange groupe nini y'abafatanyije urugamba nabo rwo kugira ngo bavugire abo twakwita abanyonge cyangwa se rubanda rwo hasi niyo wakunda kubyumva wenda mu rurimi rworoshye abakene cyane batagira ababavugira mu gihe ibihe byameze nabi nibwo burya koko intwari ziba zikenewe abantu bahagarariye ukuri nibwo baba bakenewe cyangwa se buri muntu wese ufite umutima wa kimuntu nibwo yigaragaza nicyo gihe habonekeye nk'abantu ba indamange
bacyuma n'abandi bandi benshi kubwiye mpamvu nkabantekereza ko nk'abanyarwanda aho bari hose bakagombye kumva ko umunsi wo kwa gato cyangwa itariki 18 uri umunyarwanda wese ahari so kuvuga ngo ugomba kuri mu Bubiligi aho wari hose tugomba kwifatanya na ziriya ntwari zabashije gupanga iyo myigaragambyo yo kwerekana ko igihe kigeze ko abafungi bakarengane harimo indamange na bagenzi be bose kiye kigeze cyo kuba twabibuka tukanabibuka bakiriho tukabavuga ibigwi n'amateka bagihari kandi tubasabira no gufungurwa kuko tuzi ko ari imfungwa za politike kandi imfungwa zirengana imfungwa zizira kuba bafite ubumuntu muri bo bafite uburere bigishijwe n'ababyeyi cyangwa se na societe babayemo ariko Eric ukiraho ngaho nagira ngo twongere tubimentioning na Kagame azaba ari muri iriya nama nyine y'Ibruseli ndakeka ko ari igihe cyiza rwose cyo gutambutsa ubutumwa kugira ngo tugaragaze imikorere ya Kagame uriya bwicanyi bwa Kagame kuhonyora uburenganzira bwa muntu bwa Kagame leta ya Kagame ndakeka ko ari igihe cyiza ku Banyarwanda kuba twabakangurira kuzitabira iriya myigaragambyo kugira ngo bashobore gutanga ubutumwa babuhereza umunyagitugu igihe azaba yaje i Burayi cyane cyane ko baba baje no gusabiza umfashanyo noneho ahubwo bakaba twana profita no kubwira abo bazungu baba baheza izo mfashanyo ko izo mfashanyo babaha ari zo abanyagitugu bamanuka bakajya gukandisha abaturage ya bizaba ari umunsi mwiza navuga ku bantu bazaba bahari nako tuzaba duhari tuzabasabira ku mana message bazatanga izumbwe mu rwego rw'isi kandi ko bireba babashe kwishyira mu ngiro kugira ngo bihanangirize perezida w'agatsiko perezida w'igihugu cy'u Rwanda perezida ubaho akazi ke cyangwa se ubuzima bwe bwose ari ukurenganya abaturage ayoboye bumvuze ko arenganya n'uko hafi ya bose abica abandi akabanyaga abatanyaga n'abafunga ibyo ntabanga ririmo kandi ntekereza ko Kagame kumuha mesaje no kutayimuha kuri we ntekereza ko nta kibi mubwiye kuko burya umuntu ubwira ikintu agagitekerezaho akaba yakwisubiraho uwo muntu aba afite ubumuntu uba ari nko kumukebura Kagame ntabwo ari uwo gukebura Kagame ni wa muntu kwirirwa umuhanura ngo nawe uhanura uwahanutse Kagame ari muri iyo sansi kuko nawe uhanura uwahanutse ariko iminsi nayo ikaba yigisha icyo kwa muraga iminsi kuko tuzi ko iminsi izamwereka ko ntawe utura nk'umusozi kandi ko iminsi izamwereka ko nawe uri hejuru y'amategeko kuko tuzi ko umunsi umwe amategeko azabimubaza ubungubu yereka abanyarwanda ko iwe ari we nyiri amategeko ari we ugena byose ako turabizi neza ko bitakagombye kuba ariko bimeze ako kubwa akarenganye yagomeje kugira nk'abanyarwanda kutunyanyasa yo no gukora buri kimwe cyose kibaho cyatuma tugira ubuzima bubi mu mibereho no mu mitekerereze ibi byose nkaba nzi ko amateka azabimubaza iyo mvuze Kagame simba mvuze Kagame wenyine mba mvuze nawe wafatanyije ibikorwa by'ubugome by'ubugizi bwa nabi birirwa bazenguruka ibihugu bavuga ko barimo kubifasha ariko ntekereza ko rimwe na rimwe aba ari muri sansi cyangwa muri sisiteme kuvuga ngo barebe
aho bazakinga umusaya mu gihe amateka zabo kwisubiramo, kuko ntekereza ko warabaye impunzi ntabwo wakwifuza ko mugenzi wawe abayo. Ntekereza ko warabaye ku muhanda uri nka mayibobo, utakwifuza ko wakongera kubona indi mayibobo. Iyo mvuze ko utakwifuza kuyibona, simvuze ko wayishyira muri prison, ubwo ntekereza ko wayishakira ubuzima bwiza wakabayemo, kuko warabayemo uzi uko bijyana. Ibi byose mvuze hano ntekereza ko umuntu yaba yarabibayemo, ariko iwe yigira nk'umuntu ukivejuru utaravutse nk'abandi, wajya ntiyavukiye amezi icyenda uko nduzi ko abandi ariyo bavukira, ugasanga buri kimwe cyose agikora wagira ngo abagiye kubikorera ntago bava amaraso y'ubumu, amaraso y'abantu. Kuko ntekereza ko tugiye kuvuga kuri Kagame cyangwa se kuri system cyangwa se mu gatsiko uko bateye bose, ntekereza ko ubu muntu bwaba buri kure nk'ukwezi kuri we. Kubw'iyo mpamvu akaba ari umpamagarira abanyarwanda bose aho bava bakagera, bumva ko ntaho bahuriye n'ubugome bwa FPR cyangwa se bw'agatsiko kuzagaragara kuri uwo munsi tariki 18, yibuze kwerekana ubutwari buvuga ko abavuze ukuri bakaba bayifungiwe igihe cyose bazahora ari abanyakuri, igihe cyose bazahora bashyigikiwe bakiriho batanakiriho, bafungurwa batafungurwa, bazakomeza kwibuka nk'intwari. Mu gihe nka Kagame nabo bakorana ibibi, nzi ko ntawe uzigera bibuka nk'intwari. Igihe cyose tuzahora tubibuka nk'abanzi b'amahoro, abanzi b'ibyishimo, kandi tubibuke nk'abantu batumye impunzi ahari hose ibaho idatekanye. Iyo ni byo tuzabibukiraho, kandi ntekereza ko igikorwa kizaba azaba ari igikorwa cyo kwereka amahanga ko igihe kigeze kuba uwo wateretseho, nduzi ko ari wo wamuteretseho, ko igihe cyari kigeze kandi binakwiye ko bamukuraho. Batanamukuraho byibuze bakagira limiti bamuha, kuko burya umuntu yabayeho nta limiti afite, niyo mpamvu akora uwo wese akora nk'ibyo Kagame akora. Kuko ibihugu bigira amategeko bigenderaho bikakurikiza, ntago bakwifuza kugira umuturage w'icyo gihugu inabi n'imwe. Eric, urakoze kuri ibyo. Nagira ngo nongere nkubaze ikindi. Twarabibonye ko mu minsi yashize ubwo abamotari bakoraga imyigaragambyo basaba kurenganurwa, ariko amakuru akomeje kutugeraho kuri radio y'ubumwe akaba avuga ko abamotari 36 baburiwe irengero abo mu miryango yabo bababuze. Aho navuga nti ubu ni bwa buryo bwa kare agatsiko bwo gutera abantu ubwoba, bariya bavuze bati aba bamotari batangiye gutya nitutagira icyo dukora n'abandi nabo ejo azaba ari abarimu, azaba ari abaganga, azaba ari bariya badamu bakubura mu muhanda bamara amezi 6 badahembwe bagaceceka. Eric, iki kibazo cy'abamotari 36 baburiye ibirengero, hari amakuru abugifite, wabitekerezaho iki? Cyane cyane ko tubona ko bari mu bantu bari bashoboye kugira akanyabugabo kugira ngo baze kurenganurwa, ariko amakuru atugeraho akaba avuga ko hari 36 baburiwe irengero. Urakoze. Mu by'ukuri turebye neza tukanasesengura, tubona ko abamotari bari bamwe mu bantu bafatiye runini ekonomi y'igihugu cy'u Rwanda. Ntekereza ko
igikorwa bakoze cyo kwigaragambya kubwo kutishimira imisoro cyangwa se buriya za sisteme bashyizemo uko bazajya bishyuza abatwazi abo batwara byerekanye ko muri make ejo n'ejo bundi bazakora ibirenze. Turabizi neza FPR cyangwa se kari agatsiko gatinya umuntu wese wese wagerageza kukereka ukuri kandi bakabereka ko bishyize hamwe. Uko iyo cyose turabizi neza nk'abanyarwanda kandi tumaze kubibona kenshi, FPR cyangwa se agatsiko gatinya bishyize hamwe kuko babumva ko ejo n'ejo bundi bashobora kubahirika ku butegetsi. Ari nayo mpamvu ubona ko bavuga ko igihugu cy'u Rwanda kitemewe imyigaragambyo kubera iyihe mpamvu. Ni bya bindi byo kuba uri perezida utinya abuyobora, ni bya bindi kuba perezida uzi ko ibyo ukora byose ari amafuti nta kisima kirimo, ukaba uzi ko umunsi umwe bashobora kuzagucyaha, bashobora kuzagukorera nka kudeta. Iyo muze kudeta uya umuturage abaturage barenga igihumbi cyangwa miliyoni iyo bagiye mu muhanda bakigaragambya iminsi ibiri itatu nta kudeta ibirenze iyo, kuko isi yose yose biguhanze amaso ibyo wagiye ubeshya ugurira abanyamakuru ngo bandike ntabwo baba bakishoboye kubyandika kuko wabanje kwicira sivi. Kubw'iyo mpamvu akariyo mpamvu abamute nka bariya baburirwa irengero kugira ngo na ba bandi babafite gahunda bavuga ngo leta nidukomeza kudukorera ibibi tuzongera bisubire mu muhanda, leta nidukorera ibyo twifuza kumva ko ari byo biduha gukora twisanzuye tuzasubira mu muhanda kwigaragambya. Kubw'ubwoba leta cyangwa se agatsiko kaba gafite kakavuga ati bano bantu kujya tubatera ubwoba tubakuremo bamwe muri bo cyangwa wenda b'ingenzi banatanze igitekerezo kugira ngo ibikorwa ikigenerwa cya kigerweho kugira ngo n'undi wese wari ufite gahunda cyangwa se babitekerezaga bamuce intege. Ariko icyo nabwira abanyarwanda ni kimwe, bafashe abantu 30 mwari muri abantu 1,000 tekereza ko mesaje nabaha no kuvuga ngo nego musigaye mukore cyane. Iyo mwigaragambyaga rimwe mu kwezi n'iyo mwigaragambyaga kabiri mu kwezi, iyo mwigaragambyaga kabiri mu kwezi mwigaragambye kane mu kwezi, mwereke amahanga mwereke isi yose yewe mwereke n'abanyarwanda banze kureba bahora bafunze amaso cyangwa bavunye ibiti mu matwi mwereke ko hari akarengane kamaze kurenga urugero. Kuko njye mbona ko abanyarwanda iba ari ubwoba bwinshi buturimo cyangwa se iba ari ko twaremwe simbizi, ariko iyo tubona ibibi biba turushaho guceceka hubwo tukabitiza umurindi tubikomera amashyi. Kubera iki? Kuko ntago ari wowe biba byagezeho wa mbere, umuturanyi wawe ni wowe biba byagezeho, ukibwira ko no gukomera amashyi ejo n'ejo bundi azakurebera ijisho rya hehe. Abanyarwanda tugomba guca akenge kuko FPR cyangwa se kari agatsiko ni nk'ikirura igihe cyose kiba gitegereje kurya abana b'Imana. Ubu tutagahagurukiye ngo tuhagurukire rimwe, nta munsi n'umwe katazatumara. Impamvu mvuze ibyo ni ngo nituhagurukira rimwe kazatumara nuko umwe umutwe umwe wigira inama yo gusara kandi bakavuga ngo gabiri bishumi cyangwa se
gusengera umugozi umwe nk'abanyarwanda nibyo bintu dukeneye gusengera umugozi umwe tukumva ko abamutari bigaragambye tukumva nk'abo mirongo itatu na batanu baburi burengero icyo nasanze uko umwe abarimu abaganga n'abagomba guhaguruka bakavuga ati abo bantu ko baharaniraga uburenganzira bwabo baburiye he abantu tukababona abaganga tukababona n'abandi bantu bakora mu zindi nshingano tukababona aho kubera bwa bwoba batubitsemo ari nabwo bugiye kuzatumarisha ntawavuga ntawukoma ibyo tugomba kwirenga nk'abanyarwanda kuko FPR imyaka imazeho twabonye ibyiza yatuzaniye tumaze no kubona n'ibibi yatuzaniye nk'uko abanyarwanda tumaze kubona neza ko ibibi nibyo byinshi kurusha ibyiza yazanye kubwiwe dufite impamvu yose yo kuba twayirwaye dufite impamvu yose kandi zimwumvikane yo kuba FPR yava ku butegetsi hakajya abandi nubwo navuga kinaniwe ahubwo navuga ko yarangije kugera navuga ko yarimo yari isigaye irimo kujya bonazi yongerewe ubwo rero ba nyiri gihugu cyangwa se abanyarwanda bumva ko bifitemo umuhate n'ubushake bumva ko baharanira kuri demokarasi no kwishyira kwizana bakagombye gusubizwa igihugu bakagombye kugifata kubera iki iyo umuntu yari muri bonazi nuko aba yarakoze ibyo agomba gukora yaba biba yaba ibyiza ikindi gihe aba ari ukumubwira ati enough is enough dusubize ibyacu kuko twabikoragije tubona ko utabashije kubigenzura ariko kuko abanyarwanda igihe cyose bigize ba n'ibindeba niyo mpamvu tugisufura tukibaho nabi tukibaho mu buzima bw'imbwa bwo kuba turi impunzi n'utari impunzi mu gihugu cye akaba nk'imfungwa yaba imfungwa ivugiye muri perezida yayo imfungwa uri mu gihugu navuga ko ari gereza ngari abadafunzwe ko nabo bose barafunzwe buriya ariko bari muri gereza ngari ntabwo bari muri gereza icucitse na za gitarama na hehe ibyo ngibyo by'abanyarwanda tugomba kumva ko ibyo Kagame atakoze mu myaka itanu ya mbere cyangwa icumi ya mbere ntabwo azabikukorera agejeje mu myaka mirongo itatu kuko rwo uko bwije n'uko buke FPR cyangwa se agatsiko cya Kagame bucya bakora ibibi byinshi kurusha ibyo bakoze mbere niyo mpamvu igihe cya kigeze cyo kumva ko abanyarwanda twakagombye bujya duhagurukira rimwe tukamagana ikibi twivuye imbere n'inyuma iyaba babiri bakicwa ariko tukamenya ko abasigaye bagomba gukora ibyo bakabimenya kandi bakabishyira mu mutwe no mu bitekerezo kandi bakabihanira bakanabigeraho bakabasha no kubigeraho ari nacyo buri umwe wese wacu yabagombye guharanira urakoze gushubije ijambo urakoze Eric ndabona iminota twari twihaye irangiye nagira ngo ufate umunota umwe cyangwa ibiri noneho ugire ufate ijambo ryo gusoza ikiganiro noneho turangize ijambo ni ryawe na none rike ya urakoze ngiye narangiza mvuga no magambo igihugu n'icy'abanyarwanda bose umuhutu umututsi umutwa Kagame ntago ari karande ku butegetsi cyangwa se FPR kuko uriye ibiryo ukwezi kumwe ujya ibiryo bimwe imyaka ibiri ibyo biryo nta vitamini byaba bigiguha kuko icyo byaguha byaguha uburwayi na leta imaze y'igihe cyangwa se ishyaka ribamaze y'igihe icyo ryatanga
hakiriba yatanga ahubwo no burwayi ndumbiye mpamvu mpamagara abanyarwanda bose kwishyira hamwe tukumva ko dukunda gusenyera umugozi umwe nako tukumva ko igihe kigeze ko hajya n'andi mashyaka hajya abandi bayobozi kandi abanyarwanda aho bari hose bakikura mu bwoba kuko tuzi ko hapfu wavutse n'umubwo ukora cyane byivuze banapfu gasiga amateka ibyo nibyo nifuriza abanyarwanda bose kandi nabyo mbahamagarira kandi shimira buri munyarwanda wese wumva ko agomba kugira uruhare mu mpindura matwara za demokarasi mu gihugu cy'u Rwanda murakoze Eric banyarwanda banyarwandakazi nani nkaba narangiza nongera gukangurira abanyarwanda mbabwira ngo guharanira uburenganzira n'ubwa buri munyarwanda kubera ko turabizi ko u Rwanda ni gakondo ya gahutu gatwa na gatutsi nta n'umwe ubufiteho uburenganzira kurusha undi nkaba navuga nti ikiruta ikindi nuko twagumya guharanira ubwo burenganzira kandi turabizi ko nta muzungu uzabuduhamo kado ni twebwe abanyarwanda tugomba kuzabiharanira niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo nyakwigendera perezida Nkurunziza Peter niwe yigeze kuvuga ati ikibazo ntabwo ari gufungwa ikibazo ntabwo ari ugupfa ahubwo ikibazo ni ugupfa nk'imbwa izina ryawe ntirizagira aho ryandikwa ukazapfa uri ikigwari nkaba navuga ngo naho abanyarwanda kumenya ko ubugabo buharanirwa burihabwa ntawuzabuguha umuntu niwe ugomba kwishaka kubuharanira aba navuga ngo n'igihugu rero igihugu nacyo ugomba kugiharanira nta muntu wakirazweho umutungo nk'uko Kagame we ubona ko rwose iyo uvuze kuri Kagame we abyitiranya n'igihugu kandi akirengagiza ko Kagame na FPR bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho Kagame uyu munsi wa none wamutiza imyaka ijana azagenda bisige ariko abibeshya ko twavuga ko ari nk'umurage basigiwe n'ababyeyi babo twababwira ngo Kagame na FPR bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho ari ubu gihe mpora nsaba abanyarwanda kwibuka ko u Rwanda ari gakondo ya gahutu gatwa na gatutsi uko bizagenda kose babyanga babyemera turabizi ko tugomba kuzarubanamo kandi kiruta ikindi nuko twarubanamo neza buri wese akubahiriza uburenganzira bwa mugenzi we kandi twese tukagira uburenganzira bungana tudashyizeho ibyo bintu ubona ko bimeze nk'ubuhake cyangwa ubucakara aho hari bamwe usanga batoneshwa hakaba n'abandi usanga ari banyakwigendera ari abacakara ari abasireve mu gihugu cyabo kaba navuga ngo abanyarwanda abanyarwandakazi igihe ni iki umwanya n'uyu wo kubaza cyangwa kwanga akarengane mugahaguruka mukabiharanira nkaba navuga ngo radio ubumwe ni mudatenguha ihora ibagezaho ibitekerezo ibagezaho amakuru aba asesengwe kugira ngo turusheho kuzamura imitekerereze y'abanyarwanda muri uku kwibohora muri iyi mpinduramatwara y'abanyarwanda turimo duhanira kugira ngo ibintu bihinduke mu mahoro muri kiriya gihugu cy'u Rwanda nk'uko bisanzwe rero ibiganiro bya radio bumwe nakadashira naho ubutaha kiganiro mukaba mwagiteguriwe kandi mujye kugizwaho mwakigejweho nanjye François Mutuyemungu fatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma baba badufashije kugira ngo kitugereho gatanu kuri gatanu murakoze.